Ubundi mu Rwanda APR ntagari umukeba ni 98 Kiyovu niwe mukeba Fazal igukubise gatatu ariko kikurikirana igukubise gatatu kikurikirana fair play izina ry'Imana Kiyovu mu Rwanda uyu niwe mukeba Ibindi bibwira ngo ape. Nge president amufite, nge president amufite. Uratumbuje nti turiri ndege ejo bundi ngo tujye. Zabajyana. Zabikora. Ebe di meza gute kuba utsinze Rayon Sports gatatu. Navuga yuko ni bisanzwe. Ni igikombe twishimiye, ni igikombe dutwaye ekipe ikomeye, ekipe y'amateka, ekipe dutinya. Dutangira guhera ku munota wa mbere kugeza ku wa nyuma tutizeye gutsinda. Nakubwira ko rero ni umunsi mwiza ni umunsi ushimishije na apore bagenzi banjye ariko icyo nongera gushimangira nuko umupira ntabwo ari intambara umupira nuduhuza kugira ngo abantu babane bunge ubumwe turuhuke gutsinda Rayon Sports birashimishije cyane gutsinda Rayon Sports ikipe y'amateka ikipe y'ibigwi birashimishije cyane ariko nongere mbigusubiriremo guhera ku munota wa mbere kugeza ku wa nyuma umuntu aba afite ubwoba imacu yari imeze gute ne yari match ikomeye cyane ko abakinnyi ubwabo biragaragara ko baje haba ku ruhande rwa Rayon Sports biteguye gutsinda ku ruhande rwa Kiyovu biteguye gutsinda muri ama ekipa abiri rero ibashije gutsinda indi iba yabikoreye itsinzwe irababara itsinzwe irabyishimira ariko ndahapfora abafana ba Rayon Sports nda felicitasiyo abafana ba Kiyovu ariko hari igitego Rayon Sports intsinda buri munsi abafana bambaye neza abafana baherekeza ikipe yabo abafana badacika intege abafana batajya bajya mu matiku igihe icyo ari cyo cyose barangazwa n'ikipe yabo kurenga ibindi byose byabivugwamo abyinshi mvuga kandi Nyamasheke ntabyinshi mvuga emendi ni umusiporotifu ariko warabivuze neza ejo bundi uravuga ati ntabwo ntabwo ari intambara ariko amakipe abiri mu Rwanda Rayon Sports Kiyovu Sports aba mediyan hagati mu kibuga si byo ufashe bari abavandimwe abarundi kandi ubyongera ngo abarundi okwi mbirizi ntacyo ndengeje reka komeze urakoze cyane aba rero kuba mutsinzwe gatatu na Kiyovu ubu bimeze n'agahinda perezida ariko turimo turabyiga dore umukinnyi wa perezida ariko nukuri kw'imana Kiyovu Sports irimo iradusuzuma irimo iduteza abantu tuba tuzi aho dufashe umujyi none abayovu basigaye muri sitade bonyine reka twitere turiyakiriye ariko kano gakombe ka mezi ni Rwanda na n'ubundi nta gaciro tugaha cyane shampiyona tuzabonana nzafata umuyovu nzafata umujyi uzambona urumva se ni ukuri ko imana ziri imana Erike nakubeshye mu mateka ndababaye babaye bwa kangahe bwa gatatu Kiyovu Juvenal bamuhaye miliyoni 150 umujyi wa Kigali urazimuha ageze ku Ruyenge agiye gutanga prime ariyemera aravuga ngo azi ko mwirukana none awe kuri ya kwa rugufata umujyi aravuga ngo ntago ndi gutegura ngo musango ngo mukura ngo ndi gutegura ngo Rayon Sports ijambo yongeye huri ngo Rayon Sports ngo ntago ngo wari abakeba ngo ahubwo n'abanza 2016 urwango ruzamuka niho hantu Kiyovu twagiye twabakeba nabo ba periyo ubundi ba periyo ntabwo ari abakeba none se ko mbonye emedi arwaye inoti ya 5 kandi yagutsinze uraje ngawe emedi ni umusiporutifu emedi ni umusiporutifu emedi ubundi ni perezida w'abafana ba Rayon Sports w'abafana ba Kiyovu
akaba perezida w'ikipe w'abafana b'ikipe y'igihugu emedi rero na ariko eri ugatuma kigemura ni perezida w'abafana ba Cyuvu akaba perezida w'abafana b'ikipe y'igihugu national amavubi ejo bundi turazishwanya ruzana Bibwa utsinze Rayon Sports byifasha gute? Ariko perezida wacu weshimiwe Juvenal yatubwiye ko tuzajya kubabazwa na Rayon atuyobora. Ubu turishimye, twishimye imyaka itatu yose. Ubu urize iki gikombe cya Made in Rwanda urakivugaho iki? Ni cyacu. Urakivugaho iki? Ndakivuga ko tugitwara. Uragituye nde? Ngitura. Ugituye nde? Ugitura Pichu. Pichu. Uko byagenze ku izina ry'Imana Kiyovu yandushije nubwo natsinda nubwo Kiyovu yandushije umuyobozi bishoboka ariko reka babwize ukuri uri umunyamakuru onana barayivunikishije
imyaka 45 nicyo gikombe ngiye gukina bwa mbere mu buzima nanjye nicyo gikombe ngiye kureba ariko baragiterana inyuma y'igipangu kurusha se wakurikije cyo ufite imyaka gikombe n'ubundi bari bagikeneye bari bagikeneye ariko batwara kaje muri mede Rwanda icyo gikombe cya mbere bagiye gutera ufite imyaka 20 bibaye birabaye twakira uko bibaye Rwanda nyine bajya bango nabura ubugizi bwe nako batagize bibaye